Mwaramutse neza, nejejwe n'uno mwanya wo kukugezaho audio irimo ijambo ry'ihumure kandi ijambo rishingiye ku kuri kw'ibyanditswe byera. Ndakubwira ko nta cyabuza Imana kugutabara. Ndashingira mu ijambo riri mu gitabo cya Esiteri igice cya 4 n'umurongo waho wa 13. Hano hari ijambo, ni umurongo munini ariko harimo ijambo rivuga gusa ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Uyu murongo uvugwa mu gihe abayuda bari bafite ikibazo gikomeye cyane, iteka ry'umwami ryaraciwe, ariko umugabo bita Moridekayi, umugabo wo kwizera, umugabo wizeraga ibishoboka n'ibidashoboka, umugabo wari uzi ko na nyuma y'ihame cyangwa se iteka ridakuka ry'umwami Imana ishobora gukora igitangaza. Abwira Esiteri ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Reka nkubwire, aha hari abayuda hashyire izina ryawe, nongere nkubwire ngo nta kizabuza gutabarwa. Uko nguko ni ukuri kw'ibyanditswe byera, kandi ibyakurikiye nyuma birantera ibyishimo, birantera n'ibyiringiro byo kukubwira rino jambo ndikomeyeho, ndihagazeho. Hari abantu benshi cyane tubona mu byanditswe byera bagiye babona ubutabazi, abantu babona ko byarangiye. None se ni gute umuntu yarara mu ntare mu gitondo bagasanga ari muzima? None se ni gute umuntu yajya mu itanura ryenyegejwe abamuroshyemo agashya, ariko we akavamo n'imyenda ye n'umusatsi we nta na gito cyagize icyo kiba? Ni uko nta cyabuza Imana gutabara umuntu wayo. Reka nkubwire, nta misozi, nta nyanja, nta bibaya, nta bicu, nta muriro, nta bagabo, nta bagore, nta ngabo, nta kintu na gito cyahagarika umugambi w'Imana wo kugutabara. Aka karirimbo kagusubizemo intege. Inzira yonyine itugeza ku butsinzi bwuzuye. Ibyo ubona imbere yawe ntubitinye, komeza urugendo gusa ushikame. Kubinyuramo niyo nzira yonyine itugeza ku butsinzi bwuzuye. Nta misozi maze sinkurambire, reka nkubwire ngo nta cyabuza Imana kugutabara. Nta misozi, nta nyanja, nta bibaya, nta muriro, nta ngabo, nta na gito, ahubwo wowe gusa komeza uhanga amaso umutabazi, umurengezi. Ngaho rero gira umunsi mwiza, umwuka, ubugingo n'umubiri byawe birindwe, kandi ineza y'Imana kuri wowe, ku bawe no ku byawe igaragare isesekaye mu izina rya Yesu. Amen.